yego rizarasa kuko ryigeze kuva, aho kuba ryaravuye rero dushobora kuba tuzi imirasire yaryo ariko ntitwibuka uko yari imeze mbere y'uko rizima. Ubwo yahise aza n'umuvuduko mwinshi amfata mu ijosi atangira kunigagura ngasakuza ariko ntihagire untabara. Yakomeje kubikora atyo azamuye ukuboko ngo ansogote icyuma. Nahise nzamura ukuboko ngo arebe icyari kiriho. Uzi ikintu cyari kiriho? Ahari hari agakomo keza cyane ka zahabu. Ntacyo yitaye ahubwo akibona yahise antera icyuma mu nda ndavirira kugeza mpfuye. Naririye urupfu rwanjye ariko ntacyo byari gutanga. Ariko ibyo byose uko nariraga hari ibyamanukanaga n'amarira yanjye. Ubwo hakomeje kumanuka amarira menshi kugeza igihe nisanze natose ndebye neza nsanga nicaye mu kidendezi cy'amaraso yivanze n'amarira. Ako kanya nahise mvamo njya ku nkombe mfata umurambo wanjye ndawucukurira icyobo kinini nuko nyunagamo ubundi ndenzaho itaka. Nimara gukora ibyo narebye hakurya mbona imbaga nyamwinshi yari iri kunywa inzoga abandi barya. Iyo shusho yangaragarizaga ibyishimo abo bantu barimo. Narizeho gatatu ubundi ndaseka mpita ngenda. Biragoye kubona abantu babayeho kimwe, biragoye kubona abantu babayeho kimwe cyangwa se abakirwa kimwe muri sosiyete. Byanga bikunde ibyo wakora byose ntuzabashimisha, ntuzashimisha umutima wabo. Bazakwereka ko bakwitayeho ariko nawe uzahite umenya ko ari urufunguzo bakeneye rw'ubuzima baba baramenye ko rubitswe nawe. Bakaba bari kugutwara neza ngo ubafungurire, nawe nyuma uzarebe neza uzisanga uhasigaye wowe wenyine. Byibuze nibarujyana ariko ntibagusige wambaye ubusa. Ibi ni ibihe nk'ibi muri kumwe nanjye Muhirwa David. Indirimbo ya nyuma ikirangira nahise numva urufaya rw'amashyi yari kumwe n'imbaga y'abantu bari bateraniye aho mu gitaramo nari maze kuririmba indirimbo yakunzwe cyane. Abantu bansanze kuri stage ari benshi bari kundundaho amafaranga. Nanjye nanezerewe, nari mfite akanyamuneza gakomeye cyane. Kuririmba kuri stage ubona amafaranga ubwoko bwinshi, amadolari, amapondi yose bari kuza bakomeraho, ni ibintu bitangaje cyane. Ibihe nk'ibi bizabishimishije cyane.